Niba wumva uri kumwe n'abantu ariko nanone ukumva uri wenyine, niba useka ku manywa ariko umutima wawe ukarira nijoro, nshuti yanjye ndagira ngo nkubwire ko iyi videwo ari iyawe. Uyu munsi ndashaka kukubwira ko utari wenyine kandi hari icyo wakora mu by'ukuri bigahinduka. Abantu benshi batekereza ko kwigunga bisobanura kuba nta bantu bafite, ariko ukuri guhari, ushobora kuba uri mu bantu benshi ariko umutima wawe ukaba uri wenyine. Birababaza kurusha kuba uri wenyine koko, kuko uba wibaza uti kuki ntawumva uko meze, kubera iki, kuki ntawumva ibyiyumvo byanjye. Ariko inshuti yanjye ndagira ngo ngutangarize ko ngufitiye inama 5 ushobora gukurikiza zikagufasha. Inama ya mbere, emera umutima wawe, uwemerere uko wiyumva. Kwiyemera ukumva uko uri kubabara si intege nke, ahubwo ni intambwe yo gukira. Inama ya kabiri, vugana n'Imana. Niba utabona uwo ubwira, ntubone uwo ubaza, vugana n'Imana, yiganirize, ibasha kukumva kuruta undi muntu uwo ari we wese. Inama ya gatatu, ntugatinye gusaba ubufasha. Tujye tugorwa no gusaba ubufasha abantu, abadukikije, abatwegereye, abo tubona, ariko ndagira ngo ngutangarize ko gusaba ubufasha si ubugwari, ahubwo ni imbaraga. Inama ya 4, jya wihakanya, witekerezeho, ufate akanya kawe, wumve indirimbo cyangwa wandike ibikurimo, wumve ko umwanya wihaye muri wowe uhagije, wumve ko uri kwiyumva neza, bizagufasha. Inama ya 5, menya ko ibintu uri gucamo ntabwo bizaramba. Ibintu uri gucamo mu by'ukuri si byo uri byo, ntabwo ari byo wowe. Ni urugendo ndetse uranarureba ukabona rurakomeye, ariko ntabwo ari ryo herezo. Ntabwo ari ryo herezo ry'ubu buzima, ntabwo ari ryo herezo. Ibintu uri kunyuramo nagutangariza ko atari ryo herezo. Ntabwo ari iherezo rya buri kimwe cyose. Urabireba ukabona biragucanze, wakwizenguruka ukabona bibaye byinshi, ariko ndagira ngo ngutangarize ko ntabwo ari ryo herezo. Niba wumva uri wenyine uyu munsi, nakubwira ngo hari ejo heza hagutegereje. Kurikiza zino nama, uzikurikize ufite umutima utuje. Icyo nzi cyo, ejo heza haragutegereje. Niba iyi videwo yagukoze ku mutima, kora subscribe, ukore share, ubisangize undi muntu nawe arabikeneye.